niva indi video ya Minisitiri w'Ikoze Soni Gihanzi ni video ya ELIZABETH Kakwanza igaragaza noneho byageze ku rundi rwego. Ari video ya mbere yadutayemo ari kuba yakwikinisha cyase ari kuba yakiyambura ubusa no kwikinisha. Iyo video mwarayibonye mba mutaribonye, hari video twabikozeho ya mbere nabuze ukuntu naje kuba nabereka wenda ano ma video yose hano kuri YouTube, ariko muze kuba mwanyantiya muri comment kugira ngo nze kuba nagenda nyakwereka kugenda za nka episode uno onezi yadutayemo indi video noneho byageze ku rundi rwego kuko ELIZABETH yaje kuba yakomeza ngo biza kugira kuri kuza kuba yakwinyaza. Ibintu nabuze ku buryo kindi biza ko navugamo mu buryo bwo rwiyubashye, ariko reka kwinyaza sinzi niba undi muntu waba ufite irindi jambo ishobora kuba gisa nkaho rwiyubashye, ariko yageze kuri urwo rwego ku buryo aka video mwari mwabonye kari agace gatonya cyane ugereranije na video noneho yindi yasohotse. Ino video ndaza kubona igushiramo hano mu kanya, ariko ibintu byafashe indi ntera kabisa. No kuvuga ngo bano bantu baje kuba bakomeza ngo kugirana ibibazo ku buryo na uno ELIZABETH yanze kuba yakemura ikibazo cye cyagati we na Niziya. Ibintu byo gufata ama video abakobwa ngo bari kumwe ngo bizihiwe akenshi ngo ni bimwe ngo bimugaza ngo ko bashobora kuba ngo bafitanye umubano mwiza, ko akunda abakobwa bagira ibintu ngo byitwa ngo bestie wati. Abo rero bakaza kuba bakifata ama video nkaya ngaya ngo ku rwego rw'uko umukobwa aza kuvuga ati none ngo ngiye ngo reka ninyaze cyase ngo tube twanarushanwa n'ibindi bintu nk'ibyo. Ariko ngo amakuru nikurira hano nuko ino video baje kuba bayifata bano bantu bombi baje kuba basinda kuko ngo ntabwo babikoze bameze neza. Ariko kaza kuba wakibaza ese kwaba ari ugusinda gusa cyangwa se baba baranyweye ibyo by'ubwenge nkuko ikibazo nk'iki twaje kuba twakibona natwe ejo bundi mu minsi ishize, ubwo abantu bakobwa ngo ni ba Emeline na bagenzi be baje kuba nabo bahura n'ikibazo nk'iki cyo kuba bakifata amafoto n'amavideo bari kuba bakinyaza cyangwa se bari kuba bakora ibikorwa nk'ibi bagerageza nimba wavuga ngo wabyita nk'amarushanwa. Ariko mu rundi ruhande ushobora kareba ukavuga ati abantu bashobora kuba bakora ibintu badatekereze cyane, kuko kibaza se ni gute umukobwa nk'uyu w'umuminisitiri cyangwa se umukobwa wize ufite ubwenge buzima cyangwa se utekereza uri no muri leta ushinzwe imirimo runaka cyangwa se ibikorwa runaka aza kuba yagera kuri rwo kuvuga ngo reka mbwire mushuti wanjye ankamere noneho ngewe nze kuba nakiyambura ubusa kuri kamera ngira ibintu nkora ku gitsina cyanjye cyangwa se ngira ibintu nkora nindangiza nze kuba nagira kuri rwo rwego rwo gukora iki rwo kuza wenda kuba yakinyaza cyangwa se kuba yakora iki. Ukaza kuba wavuga ngaha ntabwo umukobwa muzima cyangwa se umuntu ukifite ubwenge buzima ari buze kuba yahitamo kuba yakora iki gikorwa. Niyo mpamvu ngaha iyo bageze ku nyigwe kuvuga ati bari basinze cyangwa se bari bananywe ibiyobyabwenge, ariko none waza ugatekereza ukavuga ati se kwaba ari ugusinda ku buryo umuntu asinda akajya kuri rwo kuba yakora ibikorwa nk'ibi cyangwa nabo barimwe ibiyobyabwenge nk'uko twabibonye hano mu Rwanda na ba Emeline nabo tuzi ko ari inzoga gusa zabafashe zigatuma bagira izo furi bakabikora, ariko baje kuba bapimwa basangamwe ko nabo hari ukuntu bajya gutya bukamwa n'ibiyobyabwenge. Abakobwa rero nabo tukabikina kuba yapereza ngirebe ese koko nimba byaratewe nuko ari ugusinda cyangwa se ari ikindi kibazo bari bafite, cyangwa se nabo nimba ari ukugurisha amavideo yabo nk'uko twabibonye ko abakobwa muri iyi minsi basigaye noneho bajya kuri kamera bakavuga ati reka twebwe tuze kuba twagurisha video zacu z'ubwambure cyangwa se tuzi ko twagurisha video zacu z'ubusambanyi kugira ngo abantu bazi ko batwishyura amafaranga, kandi twaje kuba twabona ko ngo amafaranga bakuramo ashobora kuba ari amafaranga menshi cyane, kuko ngo hari abakire baba biteguye gutya kuza kuba bakishyura amafaranga kugira ngo umukobwa aze kuba yakora ibikorwa nka biriya hanyuma amwishyura amafaranga menshi ku buryo usanga ari buze kuba yamwishyura n'amadolari 100, 200, 200 ngahe. Uno mukobwa rero ku mbuga ze nkoranyambaga yakomeje kuba yagaruka kuri kino kibazo cyakomeje kuba kigaragaza amavideo ye ari kuba yakwikinisha cyangwa se kuba yagaragaza biriya bintu mwagiye mubona. Nimba utabibonye nakubwiye ngo unyarike muri comment nze gushaka ukuntu zino video nzigwa hano kuri YouTube. Bari ibintu bigoranye cyane kuba waza kuba washiraho video nk'iriya biba byemewe kabisa. Ni ukuvuga ngo rero mbere ko tukomeza kumutse kwa subscribe nutarekora, ariko mbere ko zimura agaciro cyane kabisa kugira ngo nze ngushakira amakuru ari update kandi ntukajya ucikanwa buri munsi. Ni ukuvuga ngo rero zino video zakomeje kugenda ziza, ariko Niziya wazikumye zisohora nawe ari kuba yagereza kuba yavuga ko n'ahantu ahuriye nabyo. Gusa ELIZABETH we mu makuru aherutse kuba yatangaza nuko ngo bino bintu byabaye ari kumwe n'umukobwa bita Niziya, ariko ukaza kuba bavuga ngo ese kugira ngo zino video zize kuba zasohoka ngo ni gute Niziya yaba atazifitemo uruhare kandi bigaragara ko ari we muntu wari uri kumwe na ELIZABETH wari no kumukamera akora bino bikorwa byose. Rero video yo kuntu yaje kuba yagenda cyangwa se kuntu byaje kuba byakomeza no kuntu yaje kuba byafata runo rwego rukomeye ndaje mbikwereka inyuma, ariko uraza kuba wabona ko ibintu bikomeje kugenda bindi hano ku mihanda. Abakobwa nk'aba ngaba, abakobwa beza, abakobwa ushobora kuba wanavuga ko basomye. Ubundi muri ikibazo cyorutse cyabara abakobwa twagiye tubona mu minsi ishize, ushobora kuba watekereza ukavuga ati abakobwa beza wenda n'ubwenge ntago ari ibintu bikunda kujyana, ariko noneho reka turebe ku mukobwa noneho nk'uyu nguyu ushobora kuba wenda n'umuntu ukomeye cyangwa ufite izina muri leta kuza kuba yakora igikorwa nk'iki cyo kuvuga ngo ngereka nge imbere ya kamera noneho nanjye ngore bya bintu byo kwikinisha. Ukaza kubona ko ashobora kuba ari ikibazo gikomeye cyane mu mitekerezo y'urubyiruko kugira ngo
ngo umukobwa aze kuba yakifata gukora ibikorwa nk'ibi ngibi byo kugira ngo aze kuba yakwicuruza cyangwa se yafata video ziwe ari kuba yakora ibintu ngo aze kuba yazoreza umuhungu, ukaza kuba wabona ko iki kintu ari ikintu gishobora kuba kiri ku rwego rwo hejuru, cyangwa se ukaza kuba wabona ko ari ikintu gishobora kuba gisaba imbaraga nyinshi ku bantu bakuru cyangwa se ku babyeyi babo kugira ngo baze kuba babagira inama. Akenshi usanga abakobwa bageze muri ino myaka bava iwabo bakagenda, n'abahungu bakava iwabo bakagenda n'ibiki byose. Ariko se ahangaha ukaza kuba wakibaza, ese koko nimba kuva iwabo k'umuhungu cyangwa se umuhungu kwifata akajya kuba muri ghetto, akajya gukodesha inzu ku ruhande, akakira kuba kubana n'ababyeyi, nimba bingana neza nuko ku mukobwa nawe yava iwabo akagenda apfa kuba bose wenda bageze ya myaka 18 cyangwa se ya myaka 20 n'ingahe, bakaza kuba bava iwabo bakajya ngo kuba bakwikontrola. Ese nimba tutangiye kuba twabona ko abakobwa babo iyo bagezeyo batangira kuba batakaza ubwenge cyangwa se batangira kuba bakura amafaranga mu buryo butari bwiza, cyangwa se bakora ibikorwa nk'ibi ngibi bitangira biza kuba byakica umuco nyarwanda cyangwa se umuco niyo waba windi bihugu byinshi cyane, ibihugu byinshi byose byemera ibintu nk'ibi ngibi, ukaza kuba wabona ko hashobora kuba harimo ikibazo kuba umukobwa yakifata akaza kuba yajya kuba muri ghetto cyangwa se yajya kuba hanze handi noneho aba adafite control y'ababyeyi cyangwa se igituze cy'ababyeyi kiba kitamureba. No kuvuga ngo uno mukobwa yakomeje kuba yagaruka, uno Elizabeth yaje kuba yakomeza kuba yavuga ngo kuri bino bintu, ariko agaragaza ko ngo zira video ngo atarize, ariko wanareba neza ukavuga ati se ni gute video yaba itari yawe, ukaba wakomeje kuba wahakana. Kuko wibuke ko hari post ya postinze ubwo video ya mbere yari yageze hanze, yavuze ko ngo hari abantu bashaka kuba bamurwanya kandi ko ngo ibi bintu byose ngo azabicamo. Ukabona ko atari ari guhakana ko video atariye, ariko kuri inshuro akaba noneho hashobora kuba hari umuntu waje kuba yamugira inama, aramuga ati no utangire use nk'ubyihakana. Ibi ngibi rero ni ibintu bikomeje kugenda bicikana ku mihanda, nkabamba nkomeje kugenda ngushakira amakuru menshi cyane, kangushikiramo kano ka video uze kuba wakareba. Ciao ciao, tuze guhura mu yindi video.